Ibarura igice cya 15. Amaturo aturanwa n'ibitambo bitwikwa. Uhoraho ategeka Musa kubwira Abisirayeli ati: nimumara gutura mu gihugu ngiye kubaha, muzantambire ibitambo bitwikwa, byaba ibikongorwa n'umuriro cyangwa ibyo guhigura umuhigo, cyangwa iby'ubushake, cyangwa ibigenewe iminsi mikuru. Muzantambire inka cyangwa intama cyangwa ihene, kugira ngo impumuro yabyo inshimishe. Buri gitambo mujye mukinturana n'ituro ry'ibinyampeke rigizwe n'ikiro kimwe cy'ifu nziza ivanze na litiro y'amavuta y'iminzenze na litiro ya divayi y'ituro risukwa rigendana na buri mwana w'intama cyangwa w'ihene watambweho igitambo gikongorwa n'umuriro cyangwa icy'umusangiro. Nimutamba imfizi y'intama, mujye muyinturana n'ituro ry'ibinyampeke rigizwe n'ibiro 2 by'ifu nziza ivanze na litiro n'igice cy'amavuta na litiro n'igice ya divayi y'ituro risukwa, impumuro yabyo izanshimisha. Nimuntambira ikimasa cy'igitambo gikongorwa n'umuriro cyangwa icyo guhigura umuhigo cyangwa icy'umusangiro, mujye mukinturana n'ituro ry'ibinyampeke rigizwe n'ibiro 3 by'ifu nziza ivanze na litiro 2 z'amavuta na litiro 2 za divayi z'ituro risukwa. Impumuro y'ibyo bitambo bitwikwa izanshimisha. Ayo niyo maturo aturanwa n'igitambo cy'ikimasa cyangwa icy'imfizi y'intama cyangwa icy'umwana w'intama cyangwa uw'ihene. Uko umubare w'ibitambo uziyongera, niko muzongera n'uw'amaturo agendana nabyo. Abisirayeli bose bajye bakurikiza ayo mabwiriza igihe bantambira ibitambo bitwikwa, kugira ngo impumuro yabyo inshimishe. Umunyamahanga uje gutura muri mwe cyangwa uhafite ibisekuruza byinshi, nashaka kuntambira igitambo gitwikwa kugira ngo impumuro yacyo inshimishe, nawe ajye agenza nkamwe. Mwebwe n'abanyamahanga batuye muri mwe muzajya mugengwa n'amategeko amwe uko ibihe biha ibindi. Ayo mategeko yanjye abanyamahanga bajye bayakurikiza kimwe n'Abisirayeli. Ari Abisirayeli cyangwa abanyamahanga batuye muri mwe, mwese muzagengwa n'amategeko amwe n'amateka amwe. Ituro ry'imigati. Uhoraho ategeka Musa kubwira Abisirayeli ati: nimumara gutura mu gihugu ngiye kubajyanamo, mugakora imigati, mujye mukuraho umugabane wo kuntura. Uko muzakora imigati mu ifu nshya, mujye mufataho umwe muwunture, nk'uko muzantura umugabane w'ingano mumaze guhura. Muzajye muntura umugati ukozwe mu ifu nshya, uko ibihe biha ibindi. Ibitambo byo guhongera ibyaha bitagambiriwe. Uhoraho arakomeza ati: dore amabwiriza muzakurikiza nimuramuka muciye ku itegeko ryose nabahaye mbinyujije kuri Musa, mukabikora mutabigambiriye, yaba mwebwe cyangwa abazabakomokaho. Niba ari Abisirayeli bose bakoze icyaha batabigambiriye kandi batabizi, bajye bakoranira hamwe bantambire ikimasa cy'igitambo gikongorwa n'umuriro, kugira ngo impumuro yacyo inshimishe, bagiturane n'ituro ry'ibinyampeke n'irisukwa, bantambire n'isekurume y'ihene kw'igitambo cyo guhongerera ibyaha. Umutambyi ahongerera icyaha cy'Abisirayeli bose, nanjye nzabababarira kuko bagikoze batabigambiriye, kandi bakaba bantambiye igitambo gikongorwa n'umuriro n'icyo guhongerera ibyaha. Kubera ko mwese muzaba mwarancumuyeho, Abisirayeli kimwe n'abanyamahanga batuye muri mwe, nzabababarira mwese. Niba ari umuntu ukoze icyaha atabigambiriye, ajye azana inyagazi y'ihene itarengeje umwaka y'igitambo cyo guhongerera ibyaha. Umutambyi ahongerera icyo cyaha uwo muntu yakoze atabigambiriye, nanjye nzamubabarira. Ari Umwisirayeli cyangwa umunyamahanga utuye muri mwe wakoze icyaha atabigambiriye, ajya akurikiza ayo mategeko. Ariko Umwisirayeli cyangwa umunyamahanga nakora icyaha yabigambiriye, azaba anshebeje, azacibwe mu Bisirayeli. Azahanishwe gucibwa, kuko azaba yasuzuguye ijambo ryanjye kandi akica amategeko yanjye. Umuntu watoraguye inkwi ku isabato yicwa. Abisirayeli bakiri mu butayu, umwe muri bo yafashwe atoragura inkwi ku isabato. Bamujyana imbere ya Musa na Aroni n'ikoraniro ry'Abisirayeli. Nabo bamuha bamurinda ko batari bazi igihano kimukwiriye. Nuko Uhoraho abwira Musa ati: uyu muntu akwiriye kwicwa. Abisirayeli bose bamujyana inyuma y'inkambi bamwicisha amabuye. Bamugenza nk'uko Uhoraho yabitegetse Musa, bamujyana inyuma y'inkambi bamutera amabuye arapfa. Incunda z'imyambaro. Uhoraho ategeka Musa kubwira Abisirayeli ati: mwebwe n'abazabakomokaho mujye mutera incunda ku misozo y'imyambaro yanyu, mudodereho agashumi k'isine. Mujye mwambara imyambaro ifite bene izo ncunda. Uko muzibonye muzajya mwibuka amategeko yanjye muyakurikize. Bizabarinda kumpemukira mutwarwa n'ibintu bibi mutekereza, cyangwa mubona. Bityo muzajya muzirikana amabwiriza yanjye yose muyakurikize, mumbere abaziranenge. Ndi Uhoraho Imana yanyu, nabakuye mu Misiri kugira ngo mbabere Imana. Ndi Uhoraho Imana yanyu.